Ndingira abana pe, mbyaye abana benshi, ariko Kabaka na Fabiola, Mana yanjye, maze kwigira ibirara. Si ubundi ubu ntibakurikizanye inama. Gusa inka yananiye kuyireka tu, gusa nayireka nkabahore. Oy. Kandebe aka kaba kabaye umunsi ndakora neza. Gusa ubundi wakamara, Mana, ndindira abana, urabibona ko nta se bagira, ari njyewe ugomba kubitaho. Aba bana b'ibirara bigize ibirara, Mana, uzabahindure pe. Kabaka na Fabi, Mana y'Isirayeli, ninda n'abandi, ariko uriya mutoya we aho gusa ariyo ngo tujyane mu isoko. Kaze kaze emera nkamare batahana, kandi gusa singiye gukora. Uzanyicira. Ok, bien, voilà, ariko urakunda nyine. Simi, Simiyo. Karameneri. Fata fata agafuka tugende mu isoko dukore shopping. Hajya wagashyize he? Yaba mu gatiriwari kakabati mu gikoni. Gira vuba, gira vuba tudatinda. Bagiye gukora amafaranga, abasore bagiye bazaba uko baba. Tebuka mwana. Ego babareba. Utuzindukiye Fani? No kuzindukira. Si. Byagenze bite, mwongeye mwarwanya? Oya, nta kurwana birimo, ahubwo ubukene burangije. Amakuru y'iminsi. Meza. Ko mbona se muzindutse mu gitondo? Ngiye mu kazi, nari njyanye umuhungu wanjye muri shopping, ngakomezamo njya mu kazi. Amasaha yamfashe. Amasaha yamfashe, ahubwo ndimo ndirinda. Rero ikintu cyari kinzanye. Nari nkuzindukiye. Umva, mfite ubukene bw'amafaranga. Ubukene ntaho butariye muko. Kuri ni ahantu noneho njyewe ndarengeje ubuyawe. Noneho njyewe ndi hasi cyane, ariko bya bindi uzi cyane. N'ubu sindagufasha iki nanjye ko Oya, nabafaranga. uramfasha wenda, ndabizi ufite Ndakennye. utudorari, ndabizi. Ejo bundi bankubisaga ko ufite utudorari. Reka reka. Ah. Amakuru ndafite ahubwo. None se umugabo wawe bite? Sha, umugabo wanjye yarananiye pe, ntuvuge iby'umugabo wanjye. Umugabo wanjye we wapi, reka tuvugane ku binzanye pe. Umugabo wanjye nyine yarananiye, nawe urabizi iby'abagabo b'iki gihe. Nawe nyine urabizi, ntawe uri umudamu. Narakubwiye nuko mutajya mwumva. Arambwiye iki? None washakaga? Ndashaka ko nguza 35,000. 35? 35 washaka iki? 35 nyine ndayashaka, uyamaye njye mfite ukuntu ndayakoresha. Hari utuntu nkeneye nshaka gukoreshamo kubyaza umusaruro, utuntu nk'utwo nyine. Ubwo 35 ni amafaranga uri bushore ugakora ukunguka. Mfite ukuntu ndabigenza. Wenda Amafaranga undi muntu yanjye ndaguze rero. utundi dufaranga. Nubwo uri inshuti yanjye rwose, nta mafaranga afite, ariko ninayaguhereza uzayansubiza. Oya, nzayagusubiza. Asemeri, Ubizi wibagiwe se? ahantu tugiye. Ndaje, ndaje. Nifitiye inzara yihuta. Ese wahise tukavugana tugenda? Oya. Reba, reka mubwire na namba ahubwo yanshyirira. Erega nanjye ndi kwihuta. Gusa ndabizi ko nafite wowe. Ntareba kuri telefone, wowe wabura amafaranga kuri telefone koko? Mfiteho make pe, mfiteho make, ndebe basigayeho. Ndabizi rero ntabwo wabura amafaranga. Harya mufite Mufite amaji? Ndabaza wowe. Yarashize nta nubwo mbyibuka neza. Ese amafaranga afite nitujya gushopinga ibintu byinshi ko bitari bivemo. 35 koko nukoraho nuyama koko urumva uraba ukuyeho amafaranga yose kuri telefone. Ariko abakire ariko abakobwa b'iki gihe nyiguzirize uyishyira muri uzi mfite angahe koko? Gushima kandi nayo nje ndakaye nyiguzirize ahubwo iyo duhuye numva meze neza. Bitazarenga ku cyumweru utaha amafaranga yanjye. Nzanakugura Urabizi ko mfite abana benshi, abana banjye bose ninjye baba bareba, baba bakeneye ibintu byinshi. Mva nk'ubwo amajingo yashize ugiye gusaba kunyura kuri banki nuko. Nanjye siko izo nshingano zigiye kunyura. Nyaguhereza. Nariba ahubwo ukanshyira kuri telefone. Bya nimero yawe. 079. 079 2 65 391. 391. Ni Fani? Fani. 35? Yego. Mubwire kurenza ayo gukata. Siyana hari. Burya ugiye guhabwa nagategeka. Narashize. Asemere wibagiwe ahantu tugiye. Banguka ngenda nifitiye inzara. Tuzamukana ariko. Amafaranga yawe. Tuzayaguhereza. Tubana neza. Cyane mu isoko. Yuse wahaye amafaranga ka. Twari turimo dushopinga ibintu byinshi ariko bimwe barabitwaye natwe tubatashye. Namwe muritahe. Nanjye y'amafaranga wampaye mvuye kuranguzamo imyenda. Uye kurangura? Ubu ntabwo wampaye. Kurangura urabona nafite imyenda. Mwese? Shu. Ese ko mbona waranguye t-shirt gusa? Ni utu-t-shirt nabonye t-shirt arizo ziri kugenda muri iyi minsi navuga ati reka mbe nziranguye. Ndambonaho n'ibirayi by'umwana. Tutayizi? Oya, yanegereje umugabo wanjye. Negereje umugabo wanjye. Ariko Fani nawe uzi ko ujya usetsa? Gute se kandi? Umutegereje yishyize agutwara mu mugongo kuko nta modoka agira ngo aragutwara. Oya, kugira ngo tujyane nyine tugendane. Asiyoye ko abagabo ari abatubuzi koko? Abaye batubuzi si umugabo wanjye ntabwo ari umutubuzi. Ni wowe muntu ubona uhora uhagaze ku mugabo wawe kandi niwe uhora ugukorera amafuti buri munsi ariko umugabo wanjye ndamukunda niyo mpamvu ndamukunda. Warasaze rwose. Ntabwo nasaze nawe. Yaguma mu rukundo rwawe nawe. Yanyerekana gese. Komeza ucuruze. Anyereka mutegereze. Bagurishije se basi? Bagurishijeho nka dutatu. Utunyine n'ituraro. Nangahe se ngo? Ariko ubutaha uzarangura utuntu twiza. Ni 5 kandi. Nta na kamwe kabuze. Mu bahungu banjye bose nta na kamwe kamubwira. Kamubwira aya mama njye ntabwo nkunda t-shirt. Ntabwo nkunda t-shirt. Niba ufitemo amasengeri twari. Amasengeri? Yego utanze ayarangura ubwo ukangurira. Nta kibazo. Sawa tugende komeza uzunguze urebe yawe. Nimugende. Ariko mwatinze mu isoko cyane. Okay, nanjye reka ngende. Biteze. Imyenda nangahe? Imyenda ni 5. 5 yose? 5. 5 ni menshi. Oya ntabwo ari menshi se nawe. Kiriya. Amafaranga muri ino minsi yarabuze. Oya kiriya nawe ngurira udupira harimo twinshi rega ntugire ngo ni mfite gusa. Aka ni n'ak'abakobwa dore. Harimo n'ikabutura maze kandi uyambaye aya wana. Ibi byose nangahe gutya? N'ikabutura. Buvuye umva. Bugiye kugura imyenda bubiretse bugiye. Abagore. Uriya mugore naramubwira ni uwo mugabo. Twigendere nyine. Wabuze iki kugira ngo ni wowe ndi kureba cyangwa ntabwo ari wowe? Ni njyewe. Wabuze iki kugira ngo uze gucuruza imyenda hano wowe? Nabuze iki? Wabuze iki? Ahubwo se wampaye iki? Ako uruzuye, uri muzima, ufite ubwenge. Wowe ngusize mu rugo, nje gushaka ubuzima. Nawe nguje gucuruza imyenda. Okay, njye nirirwa njyamye mu rugo ngo wagiye gukora. Ariko mada, ninde ubundi waguhaye igishoro? Ninde wampaye igishoro? Sana hano. Ninde waguhaye igishoro? Ndi kubona bikera imyenda. Nakayobewe n'uyu mugore ugushuka. Sinakubwiye aka kagabo kawe kimbwa. Ako ndebere ako runo rugore. Ujye umumbwirira. Nakwiye nta rugore. Ujye umumbwirira. Nakwiye umva bro. Ushaka kurwana nanjye? Ushaka kurwana nanjye? Ushaka kurwana nanjye? Kinga menyera mere. Mpagare Fabi. Hello. Yes bro. Umva mani tabara mani mere bamumereye nabi. Nsuzuguza abana. Sinakwiye gutandukana na kano kagabo wowe bite byawe. Bakuba useba muyagege. Hello. Yo. Tabara mani tabara gira vuba. Nyine hahandi mere bamumereye nabi twe twagiye mu soko. Narabwiye none bitagera kujya kana kumva nani kuzazinukwa. Niwe usigaye umbwira gutyo. Ngiye kuzazinukwa. Kubera rero kino kigore. Ngiye kuzazinukwa. Wowe atinyuka ntabwo urabona n'isoni. Umva ndakwiyamye ndakwiyamye wa kigore we. Ndagukubita wowe. Wowe uri kuneza kiriya kigore. Ngwino hano. Ninde wakubwiye ngo ujye mu muhanda? Tujye. Ndakwiyamye wa kigore we, ndakwiyamye. Shaka kuba uri gukina n'ibyo utazi wowe. Ngwino hano. Ngo urashaka kuneza abantu neza iriya ndaya wowe. Tugende. Wa kigore we, tugende. Ndakwiyamye. Reka njya gucuruza wa mugabo. Njya gucuruza ibiki? Wabuze iki kuri njyewe? Wampaye iki? Umva ndakwiyamye. Ubundi kwiyamye wa kigore. Ikihe kibazo bawe? Wowe urakinisha.